Kuko urumva ntabwo natanga miliyoni 6 cyangwa se 7, urumva niyo naba narakwemereye komisiyo, ntabwo waza undindagiraho, nakubwira ni genda urindagira ahandi, uyashakira ahandi, kuko i deal wari wankoreye ahubwo irampombeje aho kunyungura. Ubwo rero iteka ryose agahinda kakaba kabamereye nabi, bagakora ibishoboka byose ngo berekane ko FERWAFA ndetse n'izindi nzego arizo ziri gukora iki kintu cyo kwima Haringingo Rayon Sport, kandi ahubwo ari amategeko nyine atarubahirijwe, bikaba ngombwa ko bajya no kurigana muri FIFA ndetse na FERWAFA. Iki kibazo hari icyo warenganyaho FERWAFA muri ibi bintu? Oya, reka nkubwire, Leonida, kuko ikibazo kiri hagati ubwayo y'amakipe abiri n'umuntu, ari gukongera umuntu umwe. Hari ikibazo kiri hagati y'ikipe n'umuntu. N'umuntu. Wenda aho yagiye naho hakaza akantu kagena rero, ntiwayirenganya we. FERWAFA yabijemo kubera iki se? Yabijemo kubera ko kubera ko habonaga bananiranywe. Bananiranywe. Niyo muri FERWAFA utagira gute? Ntacyo wayirenganyaho Ntacyo keretse ibyo rwose. byadutse. Gusa muri Rayon Sport bafite ukuntu babyumva. Mu kanya gato turaza gukubitiramo nabo batubwire kuri côté yabo uko bimeze. Ariko mbere yuko tujya ku bijyanye na Olivier Gakwaya cyangwa se n'abandi bo muri Rayon, Kwizera Olivier ngo mwabigarutse ko imyitozo rwose Uyu munsi ngo nibwo ari busubukure. Uyu munsi ngo arasubukura, ariko yari amaze igihe avuga ati muramenye idakora nyuma ku munsi w'ejo. Ariko rero Hitimana, nubwo mwantwamye muti yego kumara igihe ukora umuti, yego yaza none se, ubwo siho haba haturuka kwa kundi bavuga ngo aravunika buri kanya? Oya, icyo sinagifata gutya, ahubwo Ibibazo byo Iyo kuvunika utakoze warabyemera. imyitozo, oya, byo sinabyemeraga. Oya, biriya ntabwo Njyewe ari niyo wavunika warafashe None se neza, ariko nanone umuntu ndetse akamaro k'imyitozo ni akahe? Oya, akamaro ka groupe, ka équipe. None se Leonida, niba abandi bamaze ibyumweru bakora Wowe utaravunitse, wowe udakora, kandi ukabona ntabwo turi kwifata muri ino minsi wenda y'icyunamo gusa, ngenda ahita njya n'inyuma mbere, kuko niko Kwizera ameze, ngo ni umuntu akora imyitozo yabishatse nyine. Ese ibyo Ubwo nyine baremeye. Ibyo nabyo abantu babiha umugisha. Baremeye. Ariko jyewe bagenda muri iyo njyewe routine. ntababeshye, numva buriya Ntibyatera umwuka mubi se? Ntabwo byatera umwuka Oya, mubi. uretse no gutera umwuka mubi, Ahubwo Hitimana, hari igihe kigera bikagukuta chéri, wowe nk'iki. Oya, erega Ntabwo umuntu- kudakora imyitozo mu bitandukanye, ntabwo yanga gukora imyitozo ngo akarote agume mu rugo. Kwizera bari mu Nzove. Urumva ngo Akiyicarira. izo nshuro adakora imyitozo, wenda iki cyumweru Ntiyahageze. byari byihariye. Yakoze rimwe basubukura, yagiye muri gym rimwe. Ariko Kwizera aba yibereye mu Nzove, yicaye ku ruhande. We rero bishobora kuba aribyo bimuha amahoro. Njye numva none se ko Rayon Sport ayifasha? Ni ukuvuga ngo hari abakinnyi bameze gutyo. Buriya na ba Ronaldinho ntibakundaga tize. Sinababwiye umukinnyi wo muri basket ejo bundi witwa Leonard Junior, umuhanga cyane twabonye muri BAL akinira ikipe ya Tigers, Rendo. ngo ntabwo akunda imyitozo buriya nawe. None se Hitima, Abakinnyi nk'abo, izo Ariko jare si z'abakinnyi zibaho. Ariko ntabwo aribyo Hitimana, Tuvuge n'urugero, ntabwo agiye ari nko muri APR, Oya, yabikora? niko bameze, abo bakinnyi babaho. Hitimana, Ntabwo ibyo bintu nsubije. ntabwo Agiye nko muri APR, byagahita. ibintu yabikora? None se match ko iki? Ndabyemera. No muri izo za Arabia Saudite nyine ari APR nk'ibyo byose. y'ubu APR yabikora. None se APR, reka nkubaze, buriya ugira ngo ba Dawuda Baptiste Yaba APR ya kera None se bo yaba ntibahagarika? kuba agikina. baba hari. Ariko nabo barabahana. Hitima, ntabwo ari ikintu wafavoriza abantu, dore naho ngaho ejo bazanamuhana, dore icyo cyica n'ibintu. None se Bamuhanira kuba batakoze imyitozo. Uzi ariko ikintu bita management y'umukinnyi? Olivier twese turamuzi. Bashobora kumuhanira kuba atakoze imyitozo, wenda babona ari ikibazo, noneho abafana bakumva ngo ngo hari umukinnyi ngo uba udakora imyitozo, Oya, bakumva wenda nta kibazo. Aba ari ku myitozo akavuga ati ngiye mfite akantu, Umukinnyi mfite akantu agomba gukora. gukora ako kantu, ariko kubabara bwo ntiyagakorana imyitozo, ariko ari muzima agomba gukora imyitozo. Icyo cyumweru ntako yababaraga, nta niyo yakoze. Nibareke umunyezamu bamutwara uko ari. Ahubwo icyo ngicyo. Nushaka kujya kumushyira kumuforosa, Hari abakinnyi uramubura, ugaruremo wa wundi witwa Aho Kuyata. Boro y'ubu hari Aho ni abakinnyi ikibazo bisaba gikomeye. kubamanaginga. Hitima, aho ndakumva. Uramukeneye. Ni Ubundi mfite Kuyate, nkagira na Mugisha Yves, nubwo hari Kwizera yaba yansuzuye, byarangira nanjye mushyizemo, ariko sinshyigikiye ko umuntu nanone atakwitoza, ubone se ubwo yazabona. Ibyo biragaruka hahandi njya mbabwira byaba barafinda ngo passe ya nyuma. Ubwo Kwizera nyine nawe akunda Kwizera anameze neza, nubaha byose. Ntiyaba ameze Yaba ari muri neza. Girona. Yaba ari muri Girona baboneye Gakwaya. Halo. Yaje. Halo, halo. Halo, muratwumva? Ko Ndabona byumvikana ko yayifashe bihita bipfira hehera. We ari hose, nzi aho biri. Cyangwa tubyapura afroga ko. Jonathan, ashaka ikibazo telefone yawe ifite rwose. Efuremu, Level. koresha ara technique. Level, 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 level. Jonathan. Ubwo rero Rayon Sport yo ikomeje tize. Yitegura nyine Rutsiro. Nabonye na mukanya gatoya Rayon Sport yatanze na update ku bijyanye n'abakinnyi bayo kuri social media zayo, uburyo bari gukora imyitozo ndetse n'abakize abakishidikanywaho. Erega aba bantu mwa mwe bari no gutegura derby, sinzi niba mubyibuka bakina, ariko banavuga bati ye baba we tariki Ariko ngo 2. barwaye PR. Tariki Ibi 2. byaba byose ngo barakora Erega benshi. Usibye match bagiye kugira Nasetse. Rubavu niyo bazajya ku Magaju, Hajya kujya hanyuma ugashyiramo na match za Peace Cup ebyiri za Gorilla, ubundi ni APR tariki ya 2. Kuri tekinike ndabona turi kumwe na Gakwaya Olivier, umwe mu bayobozi ba Rayon Sport. Ubundi iyo abantu benshi bahuye nawe baba bamwita SG. Na mbere y'uko ajyamo Na mbere y'uko ajya mu buyobozi Aribyo buriho. yabereyeho igihe kinini. SG, SG, amahoro, amahoro. Amahoro, Gakwaya. Amahoro, amahoro. Ariko iyo umuntu aguhamagaye SG uritaba? Nditaba. Uzarinda uba perezida wa mugani. Ukiri SG. Ukiri SG. Nditaba, ariko nkitaba ntitabye, ariko nditaba. Ryaraguhamye nta naho wanarica SG. Icyo umuntu yabaye cy'igihe kinini nicyo akomeza kuba cyo. Uraho Leonidas? Mukomere, mukomere. Leonidas rwose. Ako kantu ka rwose narimbutse rwose rwose. Rwose rwose. Oya, tuzabimenaho amazi, nzakureba. Vuba cyane, nta kibazo. Hanyuma Gakwaya, tubahamagaye kugira ngo tubabaze ku ngingo zimwe na zimwe mwanda yo tubazaho. Abatoza babiri bari mu mahugurwa, ikipe ntirabona umutoza mukuru wemerewe kwicara kuri bande touche, bigeze hehe? Ya, urakoze. Nibyo koko hari ikibazo cy'umutoza kimaze iminsi, umutoza hari ingingo wasinyiye Rayon Sport y'umutoza wa Rayon Sport. Umutoza wa Rayon Sport, kubera ko dufitanye amasezerano yasinye, yatangiye akazi ku itariki ya 1 z'ukwa 4. N'imyitozo arayikoresha uwo munsi kugeza n'ubu ngubu ntabwo arasiba imyitozo. Rero ku bwacu, uretse izo litiro zajemo zazamuwe n'ikipe yahozemo, ariko twemeza n'ubu ngubu ko ari umutoza wa Rayon Sport, kandi twizera ko n'iyo litije mu minsi mikeya itarambiranye igomba kuba yavuyemo. Itarambiranye ubwo ni ingahe? Turizera ko tuzajya gukina umukino uzakurikiraho turi kumwe nawe ari kuri bande tushe. Muri mu biganiro na Kiyovu cyangwa mutegereje ko Ferwafa ibikemura na FIFA? Kiyovu yatanze ngira ngo ikirego cyayo muri FIFA iha Ferwafa. Nibaza ko Ferwafa iba irimo nko guhuza abantu, irimo guhuza umukozi wahoze umukoresha n'umukozi. Nicyo dutegereje twebwe, dutegereje ko iyo procedure irangira, kandi turizera ko iyi minsi ya kino cyumweru igisubizo kiza kuba cyabonetse. Ikibazo cy'amatsiko, hari ibyavuzwe mu minsi ishize, ikipe izasohokera igihugu mu gihe ikipe imwe itwaye ibikombe byombi, yaba Rayon yaba APR, kuko byose muracyabirimo, ko hasohoka ikipe yabaye izaba iya kabiri ku rutonde rwa shampiyona muri Confederation, ariyo muri Confederation. Iri tegeko mwari murizi, mwari mwararimenyeshejwe? Bishobora kuba bigira ngo izo communication zishobora kuba zarabaye ku buyobozi bwacyuye igihe, kuko twebwe nyine ndumva muri remise reprise ntabwo byari birimo, ntabwo twabibonyemo. Bishobora kuba byarabaye communique wenda mu bundi buryo, ariko nta nyandiko iri official, numva nta nyandiko iri official yabaye. Bavuga ko ari itegeko rigenga amarushanwa, riri mu mategeko agenga amarushanwa amakipe. Ubwo nyine biri bavuga ngo ni senyorerwa, niko nabifata. Ubwo bishobora kuba byaragiye mu mategeko ariko ntihabeho indi communication ubwo, ariko ni nabyo kubera ko iyo amategeko ariho ntabwo wakwitwaza ko utayazi kandi ariho. Olivier, tugarutse ku ngingo ya hari ingingo kuba yatoza Rayon Sport, wari utubwiye uti biri mu nzego zibishinzwe kuba bakora ubuhuza. Hari ibyari bivugwa ko mu gihe batakemura iki kibazo muri weekend ngo mwaba mwanditse muvuga ko mutazakina umukino ukurikiraho. Ese nibyo bimeze Ibyo bite? bintu ni ibintu bivugwa n'abantu. Barabeshya. Abantu bavugira inyuma mu bikari. Ntabwo twananirwa gukina ngo kubera ko ngo ari gukina umukino ni kimwe no kuba nuko bavuga ngo umukinnyi yahawe. ikarita ebyiri z'umuhondo cyangwa se umutuku, ukavuga ngo ntabwo uri bujye gukina. Ntabwo ibyo ngibyo ari byo rwose, ntabwo iyo declaration ntabwo ari yavuye muri Rayon Sport. Hanyuma mu masegonda make hari icyavuga ko n'umutoza Rotifi nawe yamaze kubarega, kandi byiyongera ku cya Dafe wari watumye muhanwa. Dusobanure kuri Ntabwo ari ibyo. byo. Ntabwo ari byo. Ibiganiro tukigera mu buyobozi, ibiganiro bya mbere twakoze ni ukuganira n'uriya mugabo. Ni umugabo w'imfura, ni umugabo wumvikana, ni umugabo w'umusiporutifu cyane. Hari ibibazo byari bisanzwe bihari by'amakesi akomeye yari yabanjirije ya Rotifi. Twamusaba ko twabanza gukemura, kandi arabyumva atitaye ku nyungu ze bwite.